None se iryo zina Cyoya bari kwise kubera ko urya inyama ziriho amoya, bari kwise wenda kubera ko wakundaga wenda inyamaswa zifite ubwoya, byagenze gute kugira ngo bakwite iryo risirino? Oh, izina Cyoya, nkimara kuba ndi umwana naje gukura ntangira kumera ubwoya. Naho ngiye yenda mfite nk'amatungo ukabona arankunda cyane, niba yabonaga asa naho nayo ubundi bakanyita Cyoya, ngenda nkura nuko igihe Mbese wakuranye n'amatungo umera nka yose cyangwa ni uburyo Imana yakuremye? Ya, ntabwo nakuranye n'amatungo ngo mere nayo, ahubwo uburyo Imana yandemye ni ubwo bushake bwayo, ariko ugasanga nyine nanjye uruhande rumwe biranyobera kuko ari Ese niba atari ibanga watwereka ubwo bwoya? Ubwoya bwo nakwereka, ariko hari ubwo Twereke rwose abantu umugongo wo badukurikiye. simbasha kuhareba. Ntacyo, barahashyira kamera tuharebe. Mu bigaragara byo ufite wow, mbega ubwoya! Ubu Abantu naho hose bwari badukurikiye. buriho, ariko kubera akazi nkora kagenda kawupfura. Abantu mudukurikiye rwose murabona ko dore ubu ni ubwoya Ibi ngibi gusa. byajemo kera byari umukara bizamo imvi. Ubu bwabaye imvi. Kubera ndi kugenda nkura. Ariko ngira ngo abantu mudukurikiye murabona ubwoya ukuntu bungana.